Riches TV, ta vie renouvelée en Jésus-Christ. Basaseredoti bihayimana bakristo bavandimwe namwe inshuti, amahoro ya Kristo naganze mu mitima yanyu, kuko ariyo mwahamagariwe ngo mube umubiri umwe. Bavandimwe, mu mwaka wa 2015 ubwo Kiliziya yizihizaga isabukuru y'imyaka 50, urwego rwa sinode rushyizweho, nyir'ubutungane Papa Francisco yahamagariye Kiliziya yose kurushaho gushimangira ubufatanye mu nzego zose z'ubutumwa, kugira ngo buri mukristo agire uruhare rufatika mu mibereho ya Kiliziya no mu butumwa bwayo. Ku itariki ya 9 n'iya 10 Ukwakira i Roma, nyir'ubutungane Papa yatangije ku mugaragaro ibikorwa bya sinode mu Kiliziya ku isi yose. Sinode ni amagambo y'Ikigereki asobanura kugendera hamwe, gukorera hamwe nk'abagize umuryango w'abana b'Imana. Sinode rero ni urugendo rukorwa n'abafite icyerekezo kimwe n'intego imwe, ari byo ubutungane bw'abana b'Imana mu moko yose, mu ndimi zose, mu mico n'ibihugu bitandukanye. Nyir'ubutungane Papa yahaye iyi sinode insanganyamatsiko igira iti ubumwe, ubufatanye n'ubutumwa. Uyu rero ni umwanya wo kureba uko duhagaze mu buzima bwa buri mukristo no muri Kiliziya yose muri rusange. Muri za diyosezi zose, sinode yatangijwe ku cyumweru tariki ya 17 Ukwakira 2021. Muri Archdiocese ya Kigali twayitangiye turi no mu gikorwa cyo gushinga paruwase nshya Bikira Mariya Umwamikazi w'Intumwa i Rusasa, paruwase yavutse kuri Rutongo. Muri diyosezi yacu kimwe no mu zindi diyosezi zose dufite amezi 6 yo kwiga ku ngingo z'iyi sinode. Imyanzuro ikazahurizwa hamwe igashyikirizwa inama y'abepiskopi mu Rwanda hamwe na Kiliziya yose. Urwo rugendo rwa Kiliziya ruzasozwa na sinode y'abepiskopi Roma mu Kwakira 2023. Iyi ni sinode nyir'ubutungane Papa atumizamo abepiskopi bahagarariye abandi bavuye mu bihugu byose ku isi. Bakristo bavandimwe, rero ni umwanya mwiza wo kuzirikana no kungurana ibitekerezo kugira ngo tugere ku myanzuro n'ingamba. Ibi bizadufashe kurushaho kunga ubumwe no gufatanya mu murimo wo kwamamaza ivanjiri, kandi tukarushaho kuvugurura imiyoboro yose y'ubutumwa bwa Kiliziya kugira ngo ibikorwa byose by'ikenurabusyo bishobore kwera imbuto z'ubutungane, mbese nk'uko Yezu yabisabye buri wese ngo aharanire kuba intungane nk'uko Data wo mu ijuru ari intungane. Muri Archdiocese ya Kigali tugendeye kuri iyi nsanganyamatsiko tuzazirikana kuri Kiliziya yunze ubumwe, ifatanya kandi iharanira gusohoza ubutumwa uko bikwiye. Ku ngingo yo kunga ubumwe tuzazirikana ko Imana mu rukundo rwayo ariyo iduhuriza mu bumwe, ubumwe bw'ukwemera, ukwemera kumwe mu budasa bwacu. Kunga ubumwe ni umurage w'urukundo n'ubumwe bw'ubutatu butagatifu. Mu butatu butagatifu niho inkomoko y'ubumwe. Kristo niwe utwunga na Data akaduhuriza hamwe muri Roho Mutagatifu, tumurikiwe n'ijambo ry'Imana n'inyigisho za Kiliziya, tukarema umuryango umwe w'abagenerwa murage. Tuzazirikane ku buryo bwihariye uko tugomba gukomeza gukumira ibintu byose byadutatanya nk'Abanyarwanda n'Abakristo.
duharanire gushyira imbere ibiduhuza kandi bidufitiye akamaro aho guta igihe mu bidutanya kandi nabyo bitadufasha. Ku ngingo y'ubufatanye butwibutsa ko buri wese mu babatijwe ahamagariwe kugira uruhare rufatika mu butumwa bwa Kiliziya, buri wese akurikije ingabire za Roho Mutagatifu yahawe ahamagarirwa kuzikoresha yubaka umuryango mugari w'Imana ari wo Kiliziya. Ubufatanye tuzabugeraho duhuriza hamwe mu isengesho. Mu isengesho buri umwe Roho Mutagatifu aramumurikira, noneho twahuriza hamwe icyo Roho Mutagatifu atubwiriza, tukarushaho kubona neza icyo Imana ishaka. Mu rugero rw'intumwa, intumwa muri sinode ya mbere zageze aho zigira ziti tumaze kubona ko binogeye Roho Mutagatifu kimwe natwe dufashe icyemezo. Icyo gihe ni Roho Mutagatifu uyobora umuryango w'Imana Kiliziya mu byemezo bafata. Ku ngingo y'ubutumwa tuzazirikana ko Kiliziya ibereyeho kwamamaza inkuru nziza y'urukundo rw'Imana, urukundo Imana ikunda abantu. Urwo rugero rero ruzafasha Kiliziya kurushaho kwigisha iyi nkuru nziza no guhamya urukundo rw'Imana mu bantu, cyane cyane dusanga bari kure ya Kiliziya, abintamenyekana batuye mu bice bititaweho n'abataramenya Imana n'umukiro wayo. Imana iyobora imitima yanyu kugira ngo urumuri rw'ivanjiri rushobore kugera kuri benshi bashoboka. Ikibazo shingiro gishamikiyeho ibindi tuzasuzumira hamwe mu gusangira ibitekerezo mu matsinda anyuranye n'ibyiciro by'urungano ni iki ngiki: Kiliziya mu rugendo rwo kwamamaza inkuru nziza, ese aho iwanyu iyo ntero yo kugendera hamwe ihagaze ite? Ibikorwa ikorwa ite? Ese musanga ari izihe ntambwe Roho Mutagatifu adusaba gutera kugira ngo turusheho gukura muri urwo rugendo rwo gukorera hamwe, gutekerereza hamwe, kugira ngo ubumwe mu butumwa bwa Kiliziya bushobore kutwunga. Bakristu, muri uru rugendo rwa sinode tuzagira umwanya wo kwicara hamwe mu matsinda mato anyuranye, mu ngo zacu, mu miryango remezo, mu masantrari, mu nama nkuru ya paruwase, mu miryango ya Kiliziya Gatolika, mu matsinda y'abasenga, mu ngo z'abiyeguriye Imana, mu mashuri n'ahandi duhurira mu butumwa, tumurikiwe n'ijambo ry'Imana kandi dushyigikiwe n'imbaraga za Roho Mutagatifu. Tuzarebera hamwe inshingano z'uwabatijwe mu kubaka Kiliziya, ibibazo duhura nabyo, dufate n'ingamba zadufasha kwivugurura ngo tugendere hamwe nk'abagize umubiri umwe wa Kristo. Basaserdoti bihaye Imana, Abakristo bavandimwe namwe inshuti, ndabasaba gushyiraho inzego zizabafasha gukora neza uru rugendo. Dore ingengabihe y'urugendo rwacu. Bimwe mu bikorwa by'ingenzi byarakozwe, hari ugushyiraho akanama gashinzwe gukurikirana imirimo ya sinodi ndetse n'ibiro bihoraho bya sinodi.
kashyizweho itariki 12 z'ukwa 10 2021. hari ihugurwa ry'abahuzabikorwa ba sinode mu rwego rw'amaparuwase, ni ukuvuga abapadiri bakuru ba paruwase, abahuzabikorwa ba sinode mu rwego rwa paruwase, abagize komite y'imiryango ya Gikristo Gatolika n'imiryango mishya ikora ubutumwa muri kiliziya, abahagarariye komite y'abarayiki sedari. Ayo mahugurwa yakoze ku itariki 8 z'ukwa 11. Noveni ya Roho Mutagatifu hagamije gusabira imirimo ya sinodi twarayikoze kuva ku itariki 13 kugeza kuri 20 z'uku kwezi kwa 11 2021. Ibikorwa rero bindi bisigaye biteganyijwe mu mezi ari imbere nuko kuva ku itariki ya 1 Ukuboza 2021 kugeza ku itariki ya 30 Mata 2022 ibiganiro matsinda atandukanye y'abakristu mu miryango remezo, mu miryango ya Gikristo Gatolika, mu miryango mishya ikora ubutumwa muri kiliziya, mu ngo z'abiyeguriye Imana, mu mashuri no mu yandi batsinda yihariye ahuriramo abakristo. Ibi biganiro bizagenda bikomereza muri ayo matsinda anyuranye. Kuva ku itariki ya 7 kugeza ku 30 Gicurasi 2022 buri paruwase izaba ikora icyegeranyo cy'ibyavuye muri sinode. Icyo cyegeranyo kizashyikirizwa ibiro bihoraho bya sinode bya archidiyosezi bitarenze tariki ya 30 z'ukwa 5 2022. Mu ntangiriro z'ukwezi kwa Kanama 2022 ihuriro rusange rya sinode mu rwego rwa archidiyosezi muri iryo huriro umwepiskopi azamurika icyegeranyo cy'umusaruro wa sinode. Ku ya 14 z'ukwa 8 hazabaho gushyikiriza icyegeranyo cya sinode inama nkuru y'abepiskopi. Muri urugendo rwa sinode buri teraniro rizajya ritangizwa n'isengesho tuje imbere yawe Roho Mutagatifu, Ad Sumus Sancte Spiritus ikilatini. Ndasaba abapadiri, abiyeguriye Imana, abayobozi b'amatsinda anyuranye, abayobozi b'amashuri, inzego zose z'ikenerabushyo za archidiyosezi gushyiraho inzego zikurikirana ibikorwa by'iyi sinode hakurikijwe ingengabihe maze kubagezaho. Abasaserdoti biyeguriye Imana, Kristo bavandimwe namwe inshuti, nshoje ubutumwa baragize umubyeyi Bikira Mariya nyina wa Jambo, wowe wakoranye urugendo na Yezu kugera ku musaraba, atubera urugero muri uru rugendo dutangiye. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Pachis TV, ta vie renouvelée en Jésus-Christ.